ahubwo nawe niko ubitekereza. Nawe niko ubitekereza, ariko murambivuga ngo njyewe mfite ubuzima bwa entertainment mbaha, hakaba noneho n'ubundi buzima bwo ntago nakirirwa nirirwa mburana mvuga ngo njya ku rusengero cyangwa ngo nirirwe mbyerekana. Iyo wungutse wabonye inyungu icyacumu gitekereza mu kugitanga, ntago mboneye rwose, ariko ndagerageza ikindi ntekereza icyacumi ngatekereza n'uburyo muri iyo nyungu uburyo nshobora guha n'abandi bantu kugira ngo dusangire ku by'Imana yamaye. Ariko mpamya neza ko bidahuye n'icyacumi, hari ikintu cyitwa gufasha ugafasha abandi, ari no gutanga icyacumi kugira ngo umurimo w'Imana n'abakozi b'Imana babeho cyangwa ni murimo w'Imana. Njyewe Platini ni nka musaza wanjye, kubera ko twabaye inshuti tugera aho tuba nk'abavandimwe. Rero Platini iyo abonye ikintu amfasha arakimfasha. Muri konseri izo nyinshi, muri izo nyinshi zagufashije? Cyane iyo umuntu yibutse urukundo rw'Imana, yibutse ibintu Imana yagiye imukorera, ni ukuri biba ari ibintu birenze ukwemera. Iyo ubitekerejeho ukareba ibintu Imana yagukoreye, ukareba n'abandi itarabikorera, ukareba ukibaza nk'ikintu yaba yaragukundiye kuri urwo rwego kugira ngo ibigukorere, sometimes uba wumva ari ibintu birenze. Nta nubwo ari na sometimes, ahubwo igihe cyose biba birenze. Imana ivuze iki mu buzima bwa Aria uyu munsi? Iyo utekereje imyaka waciyemo, itekereje ubuzima waciyemo, Imana ivuze iki mu buzima bwa Aria? Imana uyumva uyitekereza ute kuri wowe nkawe ubwawe? Imana irenze umwuka mpumeka, kuko niyo impa ubwo bushobozi bwo guhumeka, ariko nanone nzi ko ubushobozi bwayo burenze ubwo kuba yarampaye umwuka mpumeka, so nuko nyifata. Ari hari abantu bakubona cyane mu isi yo kwikorera, ni iki akora mu business woman cyangwa entrepreneur, ndetse no mu isi y'imideli isanzwe tubona mu entertainment, ariko ntibatekereze ko bagakwiye kubana ahantu nk'aha, niko bamwe bajya babitekereza, ariko siko biri. Ndashaka kutuganirize ku rugendo rwawe mbere yo kwinjira muri ibi cyane, ukiri mu rusengero, kuko nzi ko wabayemo igihe kinini cyane. Ni iki kintu ujya ukumbura muri bya bihe wabayemo cya gihe kinini cyane? Ahubwo nawe niko ubitekereza. Nawe niko ubitekereza, ariko murambivuga ngo njyewe mfite ubuzima bwa entertainment mbaha, hakaba noneho n'ubundi buzima bwo ntago nakirirwa nirirwa mburana mvuga ngo njya ku rusengero cyangwa ngo nirirwe mbyerekana, ariko nk'abantu bankurikira buri munsi, kuko sometimes nkunda no gupostinga rimwe na rimwe iyo nagiye gusenga, ariko ndasenga iyo bitabaye nk'ikibazo wenda nahuye nacyo buri ku cyumweru gihe njya gusenga. Icyacumi ugitekerezaho iki ku muntu wigeze mu rusengero? Icyacumi ari abantu uyu munsi ushobora kubwira ngo dutange icyacumi, cyangwa bavuge ngo nimba ari akuru muri kampani aherutse kuronshinga nshyashya rwose ikodesha amamodoka, Lomemotuwazi andi taransipoti. Iyo wungutse wabonye inyungu icyacumi ugitekereza mu kugitanga? Ntago mboneye rwose, ariko ndagerageza ikindi ntekereza icyacumi ngatekereza n'uburyo muri iyo nyungu uburyo nshobora guha n'abandi bantu kugira ngo dusangire ku by'Imana yamaye. Ariko mpamya neza ko bidahuye n'icyacumi, hari ikintu cyitwa gufasha ugafasha abandi, ari no gutanga icyacumi kugira ngo umurimo w'Imana n'abakozi b'Imana babeho cyangwa ni murimo w'Imana ukorwe. Mu minsi yashize twari turi kumwe muri mu gitaramo, ugaragaza urukundo ukunda Antoine Rutayisire. Ntabwo nshaka kubazaho uyu munsi, ni nk'uruhe rutonde rw'abantu nka batatu cyangwa bane bavuga ubutumwa mu Rwanda, uvuga uti Mana iyo mbonye akanya mba numva nakicara nkumva nk'inyigisho ye. Antoine Rutayisire n'abandi bose ndabakunda, ariko ntabwo ndi bujye kubarondora, kubera ko uvuze ko namuvuze ko mukunda, niyo mpamvu nongeye kumuvuga ko mukunda, ariko nkunda bose. Hanyuma Aria, ni uwuhe murongo wo muri Bibiliya ugufasha kenshi, ku buryo iyo uri mu bibazo, uri mu gihe kitari icyawe, utekereza ukavuga ati reka nkusome? Nkunda imirongo myinshi yo muri Bibiliya, ntabwo navuga umwe. Urugero?
ntago navuga urugero rw'ikize. Yesu ararira. Oya. Mfite mirongo myinshi yo muri Bibiliya, nindamukanye nkubwiye isomo nkunda, ndabizi kuri bumbaza ibibazo byinshi. Kandi ninkubwire ritari ryo ndaba nkubeshye, rero ntago ndi buri kumwe. Ijoro ryakiye mu gitaramo cya Baba ubwo yari ari kwiziza igihe amaze mu muziki. Urumwe mu bantu batanze amafaranga. Iryo somo ryanditse kuri Instagram yanjye, kuri Nuze yanjye, kuri Bayo yanjye. Rero nanze kubivuga kugira ngo udahita uzamurira ikindi kibazo, kuko riri sensitive. Umuntu ushaka kurireba aze kuza kurireba, rifite ahantu rihuriye nyine nanjye cyane. Nandi kukubaza ati, mu ijoro ryakeye uri mu bantu bitanze mu gufasha umuryango wa Jay Paul, cyane cyane ku bana. Uri kuvuga ko nawe ugomba kubishyurira amashuri, unanashyiraho kandi kanatu ikindi kintu bakenera bajya bakuvugisha. Aria nka anti mukuru kuri wowe, ariko nanone ku mbuga nkoranyambaga haza ikintu cyo kuvuga ngo ese aya mafaranga y'aba bana azajya ahabwa abande, ko Jay Paul afite abana babiri ku bagore babiri batandukanye. Kuri wowe sihurizo rikomeye kumenya ngo uzajya uherezwa cyangwa umwe uzamuha igihembwe kimwe n'undi umwishyurira ikindi. Ibyo ngibyo ni ibintu bya famiye. Kandi ikintu cyongeyeho, niba twishimiye gufasha abana, ntekereza ko kuba ari benshi nako ari babiri atari ikintu cyaba ari imbogamizi. Kuko niba washatse gufasha kuvuga ngo ni babiri, ndumva atakabaye ndi n'ikibazo, kuko ni abantu babiri nyine. Uraye nyine wa njyewe aka kanya duhagaze hano turi babiri, hari ugomba gufasha kandi hari umuntu ugomba kubabishyura. Babwiye nti ndabafasha, mbahaye amafaranga ya nayo. Urugero uko muri hano muri babiri, of course mba ngomba kuyabagabanya. Abafasha bose uzajya ufata niba ari miliyoni ebyiri wemeye umwe n'undi hundi. Ya niko ntekereza, ariko njyewe nta nubwo ari nibyo ngibyo rwose. Mu gitaramo cya amaranga mutema wabivuganye cyarakenda kotinga kare kana bati nka anti wanyu, haba hari bihe bugeze kugera mu kiri umwana ku buryo haba hari ikintu byakubukije guti nanjye ngaragaze uwo mutima wa kindness mu gufasha aba bana. Mwese niba twirirwa dufasha abandi bantu tutanazi, umuntu twabanye nawe, umuntu wadushimishije nk'ukuntu Jay Paul yadushimishije, kuba twafasha abana be cyangwa kuba natekereza nko gufasha umwana cyangwa abana ba Jay Paul, ntekereza ko ari nka devoir, ahubwo twaranatinze. Nari ngiye kubaza, uyu munsi twari mu gitaramo cya Tonzi, nakugira ngo tunakigarukeho, umuhanzi Tonzi mufitanye ayahe mateka, nda kugira ngo uyu munsi uri ku rutonde rw'abantu baje kumushyigikira cyangwa se bemeye ubutumire. Rero buriya Tonzi ni uw'iwacu. Agana he? Iwacu tu. Nyamaga ya. Izina wanje. Oya ngo muzame. Yesi mu Rwanda. Bavuga ko ni mu Rwanda. Oya ntago ari mu bigogwe neza, ariko ni hafi yawe. Njye ni ganira ku musozi. Ninjoro album cyangwa se album ku kwiziza umuziki wa nagari press conference baba experience mu muziki. Kuri we kuba baba yabikoze, hari nibyo twabonye wagiye umufashamo kumuhuza na One Pass, avuga ngo yakoze ibitangaza, kuko nibyo twari twiteze, ariko n'ubundi ni ibitangaza by'Imana, kuko no kuba twahageze abantu bakaza guhamagara abantu bakakwitaba, ni ibintu biba bikomeye. Kandi I'm very proud of him. Nibyo nyine navuga. Muri kampani se bimeze gute imodoka abantu bari? Lomé motoazi baze batugane tubaye imodoka zose nziza bashaka, zaba iza make cyangwa iza menshi turazifite. Ubushobozi kabisa. Maria, wishimiye iterambere rya Platini baba. Bamwe bati niwe wamufasha ukuboko kugira ngo umugeze muri Nigeria, umujyane muri Sierra Leone, muri festival yakozemo, muri Afrima Awards. Actually niwe wamujyanye muri 1% uko bivugwa. Birasa nkaho imikoranire na 1% takiri myiza, utekereza kuba wamucira izindi nzira cyangwa umwana yarakuze? Njyewe Platini ni nka musaza wanjye, kubera ko twabaye inshuti tugera aho tuba nk'abavandimwe. Rero Platini iyo abonye ikintu amfasha arakimfasha, nanjye iyo mbonye ikintu namufasha ndakimufasha, turafashanya. Ntabwo nigeze nkubwira ngo ni njyewe nabikoze, ibyo bintu byose uvuze biravugwa ariko simbivuze. Urakoze cyane.